anatugonjeye abato arakurindiriye yewe ibyo ukora byose umenye kutegerejwe nabandi turategerejwe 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 bakundwa turi mu kubigisha twavuga ijambo ry'Imana uko rivuga ngo twatukane twavuga ari kumenye ngo urategerejwe urategerejwe mwabakobwa dufite abakobwa bari muri onapo badakowe batagira nabagabo bibiliya yavuze ngo uno mwana yari ataragira gute yari atararungukwa dufite abakobwa n'abagore babzarira mu mawese bandi bakanywa inzoga akaza karirimba akambara ubusa karirimba itorero ntacho bagutwa ariko hariho umugabo jambo ry'Imana reza nambwira ngo umunsi urubanza uraje kandi nguza mu nzu yabize ngo mwabakobwa acho bibiliya zivuga ngo erega nabo bari abantu katwe acho muzireguza mwababyeyi imwe nta jambo mufite imbere ya Yefuta Yesu data buja nzamukorera ndacogora Ngwiza ubuntu n'urukundo mfitiye we Maze imirimo yo mwisingwa zampanini irangiza we Azampa Igifungo cya jaramahasha Mapacha Mapacha Impanga Kandi tuzatumenya izo bintu Turategerejwe dutegerejwe n'abagabo dutegerejwe n'abakobwa bitangiye Imana bamwe ngo muri abo banyamahigwe ngo baciwe ibihanga abandi ngo barundwa hamabuye batekwa mu ngu bene data torero ry'Imana dutegerejwe n'abagabo b'Imana ibyo ukora byose haleluya amen timuzi ko twagiye twiruka none navuye hanze se ko nari nkiri mu ikanisa muzamaza murebe abakristo aho bagiye gushakira Yesu nimubona baragarutse gucya muze mukatigisire ngahe komeza data haleluya dukomere itima mashimeshi mwagize neza wawa Imana ibaheze umugisha noneho shitse kuri podium muteme irahinduka sinaje muri stage ndavuga kanye gatoya ariko kumuma kandika ibyishimo n'umunezero ku buryo iminota ya pastor yampaye ntayiburenzaho n'umuntu amaraso yukomeye avumuru wo musozi waruvumwe we singitinya uwo musozi we ndawifuza yo maraso amture amaraso yukomewe mana we musozi waruvumwe we singitinya uwo musozi we tema trimbone va ayo maraso ambaturewe amaraso yukomewe ahamenetse afunguro uwo musozi rufumwe we singitinya uwo musozi we Hallelujah! Atukus. Amen. Kwezi. Ashimwe Yesu wapfuye ku bwacu. Ashimwe Yesu wamenye amaraso ku bwacu. Ashimwe Yesu. Avumuru wo musozi warufume we. Singitinyu wo musozi. Ndawifuza we. Mama amba
nzabakiza nadufashe gusoma ijambo ry'Imana tuganire ijambo ry'Imana kubera ko kumwanya baduhaye ari ukuganira ijambo ry'Imana murambabarira tugiye kuganira ijambo wenda uba warumvisha ahandi ndiganira cyangwa nuba na hano narariganiriye ariko umutima wampase ngo aryumbwirise yes nsuko bibiri ibuza amagambire yafite menshi lakini moyo wangu umeniaminia niongee nene abacamanza igice cya 11 gitabo cy'abacamanza igice cya 11 urahera kuri 34 camanza tangaye 11 34 11 34 Bibiliya yavuze ngo nuko Yefuta aratabaruka aho ajiwe imisipi Yefuta aratabaruka ajiwe imisipa yes yenda kugeriwe akikaribia kufika kwake umukobwa we asohokana utuntu dusa nishakwe abzina musichana wake aja kumusanganya akanutuntu dusa bibiri ijambo ry'Imana iravuga ngo tumeze nk'uduti ngo asohokana utuntu tumeze nk'uduti aza tuvuza asanganira se aho kandi uwo mwana we yari kine kandi uwo mwana yari kinege nta muhungu cyangwa umukobwa yari afite wundi nta muhungu cyangwa umukobwa yari afite wundi ataru ataru uyu mwe gusa amubonye ashishimura imyenda ye aravuga ati yebaba we mwana wanje kumbabaje cyane ko uruwo kuri mubampagaritse umutima kuko nahigiye imbere y'Uwiteka none asha kwivuguruza simbasha kwivuguruza haleluya komese aramubwira ati datubwo waga imbere y'Uwiteka figura kuko timiza chenye umeo na Mungu bikore nkuko wavuganye n'Ima komese kuko Uwiteka yaguhoje ababi bawe kubera kuko Uwiteka yaguhojeje ababisha bawe babamoni nyuma uwo mukobwa abwira se ati uyu musichana akambia baba yake unyemerere papa icyo ngusaba ubundi se amezi abiri ngende manuke mu misozi nabagenzi banje ndirire ubukumi bwanje apana kuja kwa randu manuke he mu misozi ubutayu iriya ngoje kuririra iki ubukumi bwanje komeze se aramubwira ati genda aramusezera ngo amara amezi abiri amuha konje amezi abiri ajane na bagenzi aririra ubukumi bwe mu misozi nuko amezi abiri ashize tegera rero amezi abiri ashize agaruka kwase nawe amuhigurira Uwiteka nkuko yahize nawe abikora kuko bavuganye n'Imana kandi yaratararongogwa amen turasoreza muri Timoteyo wa kabiri ibice bibiri umurongo w'icyenda biri iravuze ubwo ndenganyirizwa ndetse nkaba kaboheshwa iminyururu ubwo ndenganyirizwa ndetse nkaboheshwa iminyururu nk'umugome nyamara ijambo ry'Imana ryo ntiribuhwa ryambara amapingu reka nsubiremo
ubwo ndenganyirizwa ndetse kaboheshwa iminyururu nk'umugome ubwo ndenganywa ndetse nkagezaho mboheshwa iminyururu nk'umwishanyi nk'umugome nyamara ijambo ry'Imana ryo ntiriboheshwa n'iminyururu eme nyamara barambosha ariko ijambo ry'Imana ryo ntiryo boheshwa umunyururu ntibyoshoboka Ugimpanda uite kaziza vuga mwijuru we Abayujya musi mwizuhe buje we Abakijijwe bo mwisi bose bazitaba we Abakoranyirize mwishuri we Ubwo azaza ahamagara Amazina yawe bose mu gitabo cy'ubugingo niko nzumva izina ryanjye gitabo uwo munsi hazuzugwa bafiriye muri we bave mu bituro nk'umucunguzi we Bazahurira mu ijuru n'abazaba bariyo we Zabampari nanje sinzabura aburayo Ubwo azaza ahamagara Amazina yawe bose Tatsike Mu gitabo torero cy'ubugingo we Yo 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 Mwone mera tugaheza Imana icyubahiro. Haleluya. Bana sifiwe sana. Amen. Turaganira ijambo rivuga ngo baradutegereje nti barahabwa ibyasezeranijwe. Na bato wanatugoje. Hawajapata mariposa. Baradutegereje nti barahabwa ibyasezeranijwe. Indirimbo turirimbye ndayikunda cyane. Sinzi ko nshobora kubwiriza ahantu kabiri ntarayiririmba biba byakomeye itinumvisha ibintu Yesu data buja nzamukorera ndancogora ngwiza ubuntu n'urukunda mfitiye we Masimili moyo mwisingwa zampanini rangiza we Azampa magarange ende mwijuru we Ugazaza ahamagara Amazina we yabe bose Mu gitabo cy'ubugingo bagenzi mwe Niko nzumva izina rya Nimwakire ino haleluya. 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 Atukuzwe. Amen. Ayo magambo ni umutima wanemeje tugiye kuganira ijambo rivuga ngo mutawa. Ababagiye abagiye bamaze gushikayo. Ntaco barabona baradutegereje. Baradutegereje. Urinde urinde wo gutegerezwa na Pawulo. Urinde wo gutegerezwa na Eliya. Dusomye na mu gitabo cy'abacamanza Bibiliya izitubwira izivuga ngo uyu muhungu yefuta we n'umugabo w'umugeriyadi ntizivuga izina rye uyu mugabo ngo n'umugabo wari warashatse umugore we ngo umugore abingumba amaze kuba ingumba uyu mugabo arasohoka aja kubyara hanze ngo amare kubyara abyara yefuta igihe ngo kigeze efuta amaze kuvuka wa mugore wa mugabo w'umugeri nabaye ingumba nawe ngo arabyara amaze kubyara ngo abyara abana babiri b'abahungu ise wa efuta igihe kigeze aragenda atarura umwana wiwe aramuzana muzana mu rugo azana efuta abana na bene nyina wabo babana mu rugo igihe ngo kigeze Mama w'abakuru bifuza kubwira se ngo baheze imigabane yabo baje gushaka bahamagara se baramwicase Isara babwira ati ni amahoro bana banje ngomba kubaheza umugabane mu kubaka ingo zanyu
ngo babone isara bemereye ariko mubwira ngo bafite ikibazo mubagomba kugabana imigabane efuta ntarimo n'umwana anze yaje dusanga mu rugo tubana na mama uyu ndi tumuzi tuseme amen titumuzi hatuja mujua uyu ninde hatuze batangira kwihakana mwene se kandi yafuta niwe wari mukuru kuri bo kubera kuko yavutse mbere nyina atarava mu bugumba ise ngo biramunanira kubera kuko umugore afatikanyije n'abana biramunanira jambo riravuga ngo yafuta baramusohora baramwangaza Mani tubabarisha Efuta ngo baramusohora baramwangaza baramubwira ngo shiyo tsanga nyoko titukuzi tituvukana wa uraza kurya kumiga data gutegenda ariko ngo ijambo Imana yari yaravuze Efuta bwira mugenzi wawe gusanga uzohagarare ku ijambo nubwo imisozi yo nubwo inzuzi zotemba nubwo abisi bohura nubwo bobomborana ngo njeya neno Mungu wa mesima haleluya ngo hadeza Mungu sinasima haleluya futango baramusohora arangara aragenda iyo yakagenda kubara kukunamaza kubona buze fona ruguru tawe bavugana tamukuru we tamurumuna we tase tanyina ngo yigira inama yo gushaka Efuta ngo arashaka ngo abzara kana kamwe kagakobwa moloma otoloma ozameka timeredi nimefurahi hakika ya Mungu ndanezerewe kandi muntega amatwi tuganira ijambo ry'Imana hakika ya Mungu tuzamura Imana ishubahiro haleluya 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 Efuta kubera kuko yaramaze kubona ko asigaye wenyine adafite amaja yicara aravuga ngo nawe agomba ku muryango arashaka ngo abzara kana kamwe kagakobwa ijambo riravuga ngo bemese iyo basigaye ngo bakagira intambara mu gitondo na nimugoroba ngo bagategwa n'abanzi babo bitwaga ngo n'abamuntu ngo bakabatera mu gitondo bakabanyaga bakabanyaga imitungo bakabanyaga inka imirima yabo bakayonesha ibintu byose bakabikora ngo baragamba ngo umunsi umwe bicaye ngo baratekereza ngo baravuga ngo nuko bimeze guke wa munsi wawe wategereje doro kugezeho kugira ngo uhabwe isezerano wasezeranijwe we tukabwira Imana ya ubunini bw'ikibazo ahubwo bwira ikibazo ngo ubunini bw'Imana yawe izagufasha iza tukuze bwa ngo baravuga ngo nubwo turi mu gusindwa n'abamo dufite mwene data twaje umunyembaraga ari razaje kunshushira nka Yesu Yesu ari kumwe na bariya kino kuri karindwi Yohana atukuze ngo bene se Yakobo na Yohana ngo bakabona Yesu yakora ibitangaza ngo haba umunsi mukuru w'abayuda baramubwira se kuza uwo ariko bitangaza hano kuri twebwe waje tukaje bose bateranye mama nitwe gatukuza ariko abandi tibakuze uzosoma igitabo cya Yohana kandi no kuri karindwi yumva ukuntu Yesu yabasubije yarababwiye ngo mwebwe ni mugende ntibashobora kubanga ngo ariko nje barananga ngo abisinzi bashobora kubanga ngo ariko nkoje barananga ngo kandi nta kindi bazabanziza ngo nuko nza mpamye imirimo yabo mibi Efuta nawe nta kindi bene se bamuzizaga n'imbaraga yari afite n'ijambo yari yaravuzweho n'Uwiteka
ariko bene se bagashaka kumubangamira kugira ngo bishye isezerano ry'Imana ariko ntiryofa pe sinzi ukuntu twaganiriye n'umuvandimwe Paul twatuvuga imbaraga zima abwira hejuru ya bishop akazambwira ngo Imana yibabwiye kera ngo ko bishop azoba ngo pasteur bahagaze se ni kumabariyeri ngo bari abasirikare atukuze bwana sifio umugambi w'Imana ntacho uhagarika uzunyura mu ruzi ukambuka wanyura mu makubu kayambuka wanyura mu ntambara ukazambuka heft ngo bene se barategereza navuga ngo nubwo twatubona twadutsindwa n'abamoni mu gitondo nani mugoro ariko badushoboye ariko dufite mwene data wotugirira akamaro baricara wa muhungu wari warangajwe wa muhungu bari barafashe nk'udashitse wa muhungu babonaga ko ntaca amazi imbere ya ngo baramubwira ngo efuta we inokusi ngo bamubwira ijambo rikomeye ngo baramubwira ngo twaratewe abamoni mu gitondo ni mugoroba nitwebwe none dutaba kandi ngo bavuga ijambo rikomeye ngo baramubwira ngo nudufashe ukanesha abamoni ngo tuzoguhetewe yo kugira gute yo kutuyobora efuta tiyewe je mwirukanye none mukanta muzemera ko nyobora igihugu zirakome amen dangwa rakome atagiri babasiwe data arakome data agiri babasiwe haleluya efuta ngo ashaka gutekereza kuko benese bashobora kuba bashaka kwagwa mu rugamba iyo ngo aravuga ati nta kindi cyo bishobora ni murahire iyi ndahiro niyo yishye ibintu byose ngo baravuga ngo turahiye Imana yo mu ijuru ngo nudufashe tukanesha abamoni ntituguheze kutuyobora ngo Imana yo mu ijuru ngo izobiduhore efuta ati ongeya tena muvuze gute nagasi si mama wacu warangambaniye imama gasi ninde si imana niyo muvuze ati niyo tuvuze sawa arababwira ati nimwitonde ubwo muvuze Imana efuta yamagira gutya pa ngo aje gusenga aje kubaza Imana arebwira Imana twabona intambara nagise tuzi ko bene data banangaje none bigenze gutya ngo arayibwira ngo Mana numfasha nkagenda mu rugamba kagera ya mahoro kandi ukangabiza ababishaba ukuri umunsi nzogaruka ikintu nzotungana nacyo mu marembo bwa mbere nzokigutambira Imana ni kinya Imana bira mugenzi wawe ngo ni kinya Ernestes Imana amuvuga ati uvuze gute efuta we ati ni ukuri kintu nzotungana nacyo mu marembo bwa mbere zama nkiguheze Imana ya miterera mu gutwe ati simbizi se ugira kana kamwe kagakobwa sinzokugerageza ariko Imana ni haleluya Imana ati tugende kwere kuntu ubayobora ariko nanje hari ahantu ngutegeye agabo batarahabwa ibyasa ariko ijuru ribitse ibihume ma Bwana sifiwe sana haleluya baramubwira ngo tugende efuta ngo aragenda Imana imugabiza abamo naha rero twasomye kuri 34 ijambo ryavuze ngo nuko efuta atabarutse avuye mu rugamba yerekeza iwiwe misipa ijambo ryavuze ngo agitunga marembo atukuza mukombozi haleluya ngo abone kaza kiruka ngo dati karamuhobe aramubwiye amakuru ko iso yagiye ku rugamba ashobora kugaruka nk'uko atona yaramaze iminsi gatatu atona agaruka akananga ukafe kurangisha kama kaza kiruka ngo dadi karam ku bwanje ukuntu uzabunyirukira yamaze yaramuka ubyinshi arakonja ineza yaraboroze ariko abagabo hariho bazi gutumiza ijambo ry'Imana
ifite ya makwa umwana aramubaza ati se papa bigenze gute niki ngo baba we ngo wa mwana we garitse umutima afute arazi ko azoseruka mu marembo agahurirana na kana kintama uwo munsi dukingiranira mu ruri twose utunyana duhene udufuru dukoko arakingirana amaze akingurira umwana w'umukobwa ariko ijuru yememe ijuru riragoye yamikingirana n'umugore wende iyo umugore hawe ndari gufata umwana atitonde turamubona bose ashiraho imihembezo akingurira umwana umwana azayiruka ngo dadi we ninzishimo abonye se ko agarutse ari amahoro ngo agere imbere ya se ngo arishishe umuntu aravuga ngo wa mwana we kumva agaritse umutima uyu mwana bishoboke kuba nawe yari umutarame ijambo yasubije se niwe wa mbere bishoboke kuba kana kazi gitara ari karavumbitse ko umwana utarahabaye ngo umuntu azowe manya na efuta kugira uwo mukaza kugira na efuta akaba manya na ya kweri biratandukanye umwana wa irase ise yamaze kumubwira namubwira ngo wa mwana umpagaritse umutima nahigiye imana umuhigo ndayibwira ngo ikintu nzotunganana nacyo mu marembo y'iwanje nzogitambira umwana umwana nti yarisha abaza yamamubwira ati tiktak yamamubwira ngo papa kora icyo wavuganye n'imana yawe kora nta bintu uzi niba imana yarakugabije ababisha bawe ikabakugabiza ari uko wabahigiyeho umuhigo none umuhigo akaba ari njyewe ukubitanye nawe kora icyo wavuganye n'imana yawe efuta aratangara ati uyu mwana ni tayari umwana gusaba amubwira ngo ngusabye ikintu kimwe umpeze amezi abiri naratangaye n'uyu mwana kandi bo kubwira ngo uzogaruke hano tuzogushinja aho ugaruka nimumbwire dusohore afishe ninde bishopu yotambuka hano ku cyumweru agatangaza saa sita dufite amateraniro dufite runaka tuzomushinja yo garuka ninde ko mwakunze amateraniro cyane ninde wose ariko uyu mwana yarangaje wabwiye se ngo umpeze amezi abiri aya mezi abiri yari afite uburyo bwose bwocika akambuka akajya ngo mu kindi gihugu siko bimeze kandi yavuye imbere ya se yamubwiye ngo uzogaruka kugushyira ku gatanda nkakubaga ariko mwa bakobwa mwe bibiliya zivuga ngo erega nabo bari abantu nkatwe ntacyo muzireguza mwa babyeyi mwe nta jambo mufite imbere ya efuta umwana aramubwira ngo papa untize amezi gusa abiri ngo manukane na bagenzi banje tuje mu misozi tuje kuririra ngo ubukumi bwanje ahasigaye nimara nzogaruka ukora icyo wavuganye n'imana yawe wa mwana bibiliya yatubwiye ngo amezi abiri acize ngo agaruke imbere ya se yafikurangiza urugendo rwanje we asigaye gato maze mbone yesu we amavu yankura mu murimo mubwira abahaye gusubira inyuma we imibabaro yo muri uru rugendo nziza tuzabona mu ijuru ziza tuzabona mu ijuru haleluya amen
turategerejwe dutegerejwe n'abagabo dutegerejwe n'abakobwa bitanga imana bamwe ngo muri abo banyamahigwe ngo baciwe ibihanga abandi ngo barundwa hamabuye batekwa mu ngu bene data torero ry'imana dutegerejwe n'abagabo b'imana izo ukora byose wa musore we wa mupapa we wa mumama we bibiliya ifite urugero rw'ikimwe ntacyo tuzireguza turategerejwe bamwe muri abo banyamahigwe babaciye ibihanga abandi barundwa kw'amabuye abonaga irembo riri hafi hazavuga ngo nabugingo nuba abanyisiraheli ngo baracibuka umwana wa Yefuta nabugingo nu ngo baracibuka uno mukobwa wa Yefuta kandi ngo igitangaza ngo basome urinde wowe twokwibuka bangwa barambe uko tuba usarusororo ko ngo ribitegeko ry'abanyisiraheli ngo nabugingo nu uwo mwana wa Yefuta ngo akaza yibukwa kane mu mwaka bakoze iki cyotuma abantu bakwibuka ariko uwo mwana ikintu gihari mundarahabwa izasezeranijwe anatugonje ya bato arakurindiriye yewe ibyo ukora byose umenye kutegerejwe n'abandi turategerejwe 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 bakundwa turi mu kubigisha twavuga ijambo ry'Imana uko rivuga ngo twatukanye twavuga ukuri ariko umenye ngo urategerejwe urategerejwe mwabakobwa dufite abakobwa bari muri onapo badakowe batagira n'abagabo Bibiliya yavuze ngo n'umwana yari ataragira gute yari atararungukwa dufite abakobwa n'abagore babyarira mu mawese kandi bakanywa inzoga akaza karirimba akambara ubusa karirimba itorero ntacyo bagutwa ariko hariho umugabo jambo ry'Imana rizana mbwira ngo umunsi w'urubanza uraje kandi nguza mu nzu yabize ngo izera turagonjewe gerejwe kora barabwirije ntuzawumva barasenze ntuzawumva uri igiti gusa kiraho cyama gihangara hari urugero bazokuzanira ntacuzirekuza ejo bundi nari kusoma amateka y'umukozi w'Imana Tomaso urupfu yapfuye ngo yagiye gupfa yafire mu gihugu cy'Ubuhinde ngo yagiye gupfa ariko Tomaso nagende ni Tomaso nakora kwema temuruze ibibiliya yacu twembwe ntitugira ivanjili ya Thomas ariko abaga turi ka barayigira kandi we yanditse inzandiko izi zibiri ariko twe ntazo tugira ngo bagiye kumu ariko mana ariko eh kita uhita kabaze no demanda nanone ikiba kiba Happy Messi, Minica! Trombe de fa! Assim!
isamuka minotirashe bwana sifi kasoza atukus nuko thomas thomas wa aho hari ibihume byahumisi abazamwe kugo kwizera kwabo baririmo apenisa abemeye gutanga abana babo baririmo bamwe abaserera bamba impuzi ntama baranyazwe byabo baririmo we wibwira yuko imana gira irungu ryawe iri kumwe na Yobu na Danieli na wibwira yuko imana yo gira irungu ryawe yabonye Yobu na Danieli na Nowa yewe gukorera imana ni ubushake bwawe no kumenya Yesu ni ubushake bwawe kuko imana ntifite irungu ryawe pi hariho abagabo bibiliya ivuga ngo batari bakwiriye no kuba ku isi bamaze imana irungu yewe ereka abazabiri ko bavuga ngo ukizwe ukagira ngo ko barakugirira nabi ni wewe ni wewe Thomas bashe kucikana yapfuye urupfu rubi cyane ngo bamucometsa umuriro w'amashanyarazi ngo barinda yumagara arumagara nuba hantu yapfiriye baza bahita prayer Thomas ku musozi yaguyeho ngo bamucome ku muriro w'amashanyarazi baramubwira ngo ihakana imana ngo ariko ngo aje gucikana ngo arababwira ngo nimume mundetseho gato nandi kugwandikwa ariko Thomas nimunyi oya ngo nandikira bacu gwandiko ngo ari kahasa Paul nawe yandikira abagalatiya arababwira ngo nandikishije kwanje boko ntundi muntu mikono ya Thomas nawe si yandika no kuye kuboko babwira ngo yewe igihe cyo kugenda se ariko ngo ntakindi kinejeje ngo nejejwe ngo nukuntu wa munsi nagise gushidikanya ngo ntemera ko Yesu yazutse ngo ariko ndashima kuko mfuye kabambwa nzirande Thomas ngo yagize ajana n'ikimaro ngo cyukuntu yabanje gushidikanya Yesu ntiyazutse kazamubwira ngo nkoraho Thomas kugeza ubwo babwira ngo nani nkovu ni kintu cyageza kigenda mu mutima ngo ariko icyamunejeje ngo yabwiye ababara babwira ngo nubwo mfuye urupfu rwo kuzirande yes wa undi akanye ngo nico gusa cyamunejeje ariko yemene babara troma balo toma yo akabagwa uluhwe kuyisahe akafwae viripo yewe akamanikwae kuisaye muchanya akafa muna uzamina nganda zuwine par de jine maunda nganga sanome par de jine kwela genda hashi ariko je amagura na genda yikuru wakamu velandu kwela genda hashi we amagura na genda yikuru we Petero nawe arababwira ngo ntizoshobo sinubambwa mese gucya Yesu Kristo nawe yarababwira ngo batumutwe mu ncurike amaguru aje hejuru buriya kandi umugabo sakagaho umugabo arababwira ngo nimucurike umutwe umugabo kandi barashishugwa abandi bacibwa bamatayo babaga hano hirya muri Ethiopia ewe yari akatash iyo batamubaga barahurutse iwacu ku ndondo ha
yari yakataje mataje matayo we ari ku juru rifita baga tuzamuri imana ishwa ire haleluya atukuza mukama aba bose baradutegereje Kende la ba. Atukuze mukombozi. Amen. Bwana sifiwe. Tukuzwe. Ijambo twasonye mu gitabo cya Timoteyo nsoze kugira ngo ntabangamira umwanya nari nafuze. Bwana sifiwe. Amen. Atukuzwe. Amen. Pahoro. Twasonzaga tutavuze Paulo zenkica. Habe nabaga turi ko kugiyo barangije misa. Bazavuga ngo turaramutse umutagatifu nde Petero na Paulo ibyo ureka ntumwa abantu babiri yo misirangi abantu yo misirangi nuko bavuga mu izina Petero Paulo hasigare tujane nde kiza kacu yememe niwe niwe watwinjije minjira arasakaza ntumwa po uzosoma igitabo ngo yagiranye ntababo amayingabiri ngo bataremera kuko yakishwe insumweru bibiri uzosoma igitabo cy'izakozwe n'intungwe ngo agirana nababo amayingabiri bagishidikanya bazi ko ari umwicanyi kimwe nabandi hatukuse haleluya ngo ariko ngo baramugenza insumweru bibiri bishize barabatu wacu yarahinduye yamenye Yesu twasomye mu gitabo cya Timoteyo ubundi pa zitatu Timoteyo wa mbere n'uwa kabiri na Tito yabyandikiye itorero n'abayobozi b'itorero izindi ubundi yagiye yandika muri rusange ariko Timoteyo wa mbere uwa kabiri na Tito yabyandikiye paruwase n'abashumba b'iparuwase uzosoma igice cya mbere cya Timoteyo wa mbere ngo abona kuko bitari ngombwa ko asubira Efeso ngo yari amaze imyaka ibiri avuye aramwandikira aramubwira ngo wicaze abantu toranyemo abagomba gukora inshingano z'umurimo w'Imana kuko ngo yari amaze kumusiga wenyine kandi akaba muto kandi ntabe mwene wabona nabo bacu ngo bakamusuzugura kujya Timoteyo ni wafashe inshingano ari umwana muto kandi adafite umugore Bibiliya zivuga 15 ariko ubundi inshingano Paulo we yamavuga ko yazimuhaye 12 ahangaha yandi Paulo yari ari masezera yarafunzwe igifungo ciwe cyambe igifungo cyaje ari amahasha mapacha mapacha impanga kandi tuzatumenya izo bintu gifungo ngo afunge imyaka ibifungishijwe ijisho somi gitabo cy'uzakozwe n'intumwa kandi igitanga akwi mugabo nawe yahuye n'igitangaza niba umuntu wageza wishura gereza kandi afunzwe uzi kwishura prizo kandi afunzwe nico kira uzosoma igitabo cy'aba Filipi niyo mpamvu Epafrodito yajanye imfashanyo y'itorero ry'i Efeso bashiriye Paulo i Roma kubera igifungo yari nacu nonongo Paulo atukuze mukombozi amen ngo yandikira Timoteyo ahangaha twasomye ngo yaravuye mu gifungo uzosoma igitabo cy'uzakonwe 28 kuri 30 some Paulo ngo iki gifungo cya kabiri ngo afungirwa munsi y'ubutaka ngo yambaye iminyuru amen ngo abantu bakomeza kuza bagwiza mu butumwa bwinshi ngo wabone ubutumwa burabaye hatu uyu mugabo azoruha na gereza ihindure ikanisa ngo bamufunga igifungo cya kabiri munsi y'ubutaka mwambika n'amapingu niho ya Serino Jean ariko ijambo ry'Imana ntizogira ngo amen nungo ngo mashazwe iminyuru rutima tawe ayo iko karibu kuondoka ndio bwigihe cyanje cyo ko ndabona ko cegereje niho yamwandikira aramubwira ngo Timoteyo ngo uzocunga umurimo w'Imana ngo kubera kuko ngo bazazabukabutumwa ngo basigisha inyigisho zihwanye n'irarijyanye
ngo abantu muntu bazaba bagishanyigisho nyakuri ngo bazofuka matwi ngo ahubwo bumve ngo bihwanye nirari bya Pawulo aramubwira ngo Timoteo ngo bene nabo ngawo ngo ni intumwa z'ibinyoma kusoma kwerekereyo ngo bene nabo ni intumwa z'ibinyoma ngo bazokemera ngo tubabwire kubihwanye nirari bya kandi bazobangura amatwi ngo nitubivuga Pawulo aramubwira ngo mwana wanje uzoragira umukumbi neza uzohurusa itorera amahoro uko ndabona njwe bimeze nk'umuntu ugiye guswa kubicanira nyangu imekaribi ndatashe kandi ntashe amahoro ngo ntacho niguzana kimwe umurimo data yampaye ngo nawukoze neza ngo ntacho nigeze mpisha umuntu niko yandikiye Timoteo ngo namubwije uko umutima wanje wambwiraga none mwana wanje Timoteo uragira umukumbi w'Imana nubwo ngomboshwe kabuhanwa n'iminyuru ariko ijambo ry'Imana ryo ndiriboho bakundwa b'Imana torero ry'Imana batubanjirije badutegereje batarahabwa ibyasezeranijwe bategereje kureba wa mupapa we wa mama we wa musore we urategerejwe n'ibihume za bitarafatizo kwizwera Pawulo yari umukozi w'Imana yakoreye satani uko iwara icyo karayiranye ariko yanditse ngo ibisarindamu yanje nabihinduye kubiki igihombo we kwa musara ufite diplome uzosoma igitabo Pawulo ngo yaragira doktora zitatu z'ubucamanza ngo yageze asoma bibiliya mu kiroma ngo akayisobanura mu giheburu ngo habe na doktere ruka ntavyo yarazi umuntu wagaze ushaka kamuza ariko abandi ngo pi tishimi mbabara ijambo y'Imana rituganze abakobwa ba kuko abo turi kumwe abenshi ni abadiyakoni Yes. Kana kulitokana na mama yake kuita wewe kuitwa kwa Samueli mwana wa Elokana kulitokana na mama yake kuitwa wewe kuitwa kwa Samueli mwana wa Elokana kulitokana na mama yake kuitwa wewe kuitwa kwa Samuel mwana wa Elokana kulitokana na mama yake kuitwa kwa Samuel mwana wa Elokana kulitokana na mama yake mama ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto mama ana alipanda Shilo hala sipe Mungu ampe mtoto mama ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto mama ana alipanda Shilo ili aombe Maombi we, maombi ya imani we, maombi, Mungu anayajibu, maombi we, maombi ya imani we, sipe.
Maombi wa, maombi ya imani.
Thank you.